Amahoro y'Imana nabane namwe nizere ko meze neza, nanjye meze neza, ikindi kandi n'abatameze neza mwihangane. Amakuru rero ahari ni uko inzu zimwe na zimwe bari kugenda bazisenya, inzu zubatswe mu buryo butemewe barimo baragenda bazihirika. Wowe kora subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe ureba video zigezweho. Ngira nk'uko muri kubibona rero, muri kubona ko rwose n'ubuzu bwa Airtel n'ubwa MTN bimwe baragenda bakubitamo za modoka za Jaguar zikabibenura zikahirika zikajya gushyira muri puberi bakagenda bakabibika. Rero inzu barimo barazihirika cyane bya hatari. Ariko mbafitiye n'andi makuru ahari ni uko ubu ngubu umuntu agiye kuzajya ajya kwa muganga mbere y'uko babanza kureba kuri mituweli bakabanza bakamuvura, kubera yuko ngo hari n'igihe ngo ujya ngo kwa muganga ugasanga sisiteme zanze, waba ari nk'umubyeyi ugiye kubyara atabona serivisi hakiri kare, ugasanga ahise ahura n'ibibazo byo kuba inda yamugwa nabi cyangwa se umwana ahetse akaba yapfa, nawe akaba yagira ikibazo, nawe ugasanga arapfuye kubera ikibazo cya mituweli. So twikomereze rero, bigatuma iki kigo cy'amashuri banagisesa burundu cyangwa se bakagukomanyiriza muri ya gahunda yadushirane nk'abayobozi bashaka nanjye banyica. None basigaje iki? Nifashe miliyoni zenga 60 ugashyira n'iki kintu gisigaye. Ubuse umwana wihirinze afite imyaka 29, umwana wihirinze agashaka amafaranga kugira ngo afashe leta, mbere na mbere sino kurira na papasi, aho kugira ngo leta imufashe bahubwo bakamusenya bene akakagera kusenya ikigo. Ngiye nanjye ubwanjye banyica bikagira inzira, nta kintu cyose hasigaje iki. Ngira ikintu gisigaje, ibindi by'abana banjye bazakura bakareba. Mfite abana babiri, nibyo bazakura. Ubundi hari ibarwa ubuyobozi bujya bwandika bukagusaba ko ugomba kwikuriraho ibyo wubatse. Iyi barwa ntago ugeze uyihabwa habe nimwe byize. Niba natubwiye ati mwe muhagaze, yenda dukomeze izindi procedure, mwe muhagaze dukurikiza ibindi, ibyo gusa nibyo twabasabye barabitwima. Mu gitondo navuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas, mu ijwi rye arambwira ngo abo bantu bameze nk'abahangana ngo kuko bahamagaye inzego zose, ntabwo ukeka ko ushobora kuba wakomatanyirijwe bitewe nuko hari aho wagerageje gukomanga. Biriya nabipostinze kuri Twitter yanjye, nabipostinze already bamaze guhirika. None nahanganye nabo gutese, wahangana ariko n'abapolisi, wahangana n'inzego z'igihugu, abaturage ntibarebaga, hari n'umwe se bakubisa, hari n'umwe bakomerekeje, wahangana nabo gutese. Umuntu ahangana na leta tese, ntago bibaho, nta nubwo ibyo bintu binashoboka, nta ubwabyo uretse n'uburere twahawe n'uburyo n'iby'igihugu kitwigisha, ntago ushobora guhangana n'igihugu ngo bikunde. Aba bantu bose barebaga bari bahari, nabo uraza kubaha umwanya bivugiye.
ndo wayimiridde abadde bakola nze byibuze nkaruhuka byonyine wa ubyagira gute papi mfite agahinda kenshi kabisa kenshi cyane kandi katazanashyira vuba ko hari icyakorwa kintu kitaruka gukora barongera babizamure se gukora barongera bazana izi bloke bamenaguye bagize amasima se gukora se baransubiza amafaranga gukora se byibuze abantu bananiwe gukora kuvuga ngo byibuze isenyura ko itafari ku itafari bloke tuzishyire ku rana byibuze tunazigurisha cyangwa dushaka ikindi tuzikoresha niba bikwemerera abo bantu n'iki kindi se baba basigaje kugukorera byibuze nge nabuze n'imbaraga bizo ngo bayinsenyereho ingweho hari somo ukuyemo n'agahinda koze cyane Kirema komeza ashimangira ko ngo yagerageje kubwira umufatanyabikorwa we ko bakagombye gutanga aba bahigi babasaba amafaranga yo gusangira na enjenyeri ngarike enjenyeri b'umurenge ngababwira ko aba bahigi baramutse batawe muri yombi ngo nta n'amazi yo kunywa yemwe n'ikigongo cyaseswa burundu. Noneho nge naravuze ndavuga nti ibintu bya ruswa simbyeme ntireka tubatange muri ribu. Aratubwira ngo yego, aratubwira ngo mubatanze muramutse mubatanze ntiwanavoma n'amazi ngo yanywe. Bazwe abaturage barabazi ngo utanze umwe ntushobora no kuvoma amazi ngo yanywe. Niba uzi ko ushaka gukora ibintu bikore gutyo tubaha ayo mafaranga. Nyuma yo kuvugana n'itangazamakuru yahise atabwa muri yombi ubwo abaturage mu gahinda kenshi bati nubwo ajyanwa ariko yari yarakoze ibikorwa by'ubutwari kandi agomba kurenganurwa.